Ubwo yajyaga gutangira umuziki, nta kintu yari azi ku byerekeranye nabyo. Yasabye ko agurisha agasambu yari afite, bamuhamo 700,000, neza kurangira abatipe bayamuriye. Amazina yiswe n'ababyeyi ni Musabyimana Gloriose, mwamumenye ku izina rya Gogo. Yavukiye mu karere ka Rwamagana, umurenge wa Fumbwe, mu mudugudu wa Kingara. Ubwo muri buriya aruzuza imyaka 36, kuko yavutse mu mwaka w'1989. Gogo nta mubyeyi agira, nta n'umuvandimwe, yarezwe na nyina wabo. Yagarukiye mu wa gatatu w'amashuri yisumbuye. Yatangiye kuririmba ubwo yakiraga agakiza mu itorero rya Anglikani, aho ni naho yinjiriye muri korali baramwakira, atangira kujya aririmba muri korali, atangira no kujya yandika indirimbo, yandikira korali yari yabaye nka Rumaga. Noneho wumva urwego yari ariho, yanditse indirimbo zigera muri 30. Nyuma yo kwandika indirimbo zigera muri 30, atangira kwiga ukuntu yakagura umuziki we. Abyumva nkawe nk'umuntu uri kuzamuka yumvamo impano, atangira gutekereza ukuntu yajya muri studio akarikodinga. Ariko nyine usibye kuririmba muri korali, akaba yamenya kwandika indirimbo, nta kindi kintu kijyanye n'umuziki yari azi habe na kimwe. Noneho ubwo Gogo yari atangiye kujya akora umuziki mu buryo buri professional nyine, ashaka gukora umuziki mu buryo buri professional, byasabye ko ahita agurisha isambu yari afite, bamuha 700,000. Tayari ubwo yari yinjiye mu muziki. Wumva ukuntu umuziki ni ikintu gikomeye cyane. Ubwo afata umwanzuro wo kugurisha isambu yari afite, nicyo kintu yari asigaranye. Nta muvandimwe, nta mubyeyi, no kurerwa yarezwe na famille. Agasambu ahita avuga ati: "Agasambu ndakarya, ngenge muri studio." Ubwo Gogo nyuma yo kurya isambu yahise ashaka umuntu uzajya umufasha, akajya amushakira amasitudiyo, amushakira abamufasha gukora video, ubwo nyine uwo twakwita nka manager. Umujene yemeye kumufasha, 700,000 arabyakira. Nyuma yo kwakira 700,000 bya Gogo, yamujyanye muri studio barikodinga indirimbo ebyiri. Indirimbo za Gogo niba warazumvishe, ntabwo bigeze nyine bamujyana muri studio ya danger, bamujyana muri studio isanzwe. Ntabwo bigeze bamujyana ngo muri hariya za Country Hybrid kwa Kiss. Ntabwo indirimbo ye yakozwe mu producer wa danger nka ba Bobo Pro, Element cyangwa ba Compressor n'abandi, ahubwo mujene yaragiye amujyana muri studio isanzwe ku 30,000, 40,000. Iyi ndirimbo mwarazumvisha, ntabwo mbarusha. Indirimbo mwarazumvisha, ntabwo mutaranazumvisha, mugende muzumve, ni kuri Gogo Official, niyo YouTube ye. Umujene yaramujyanye nyine yamurikodingira indirimbo mu 700,000. Mwibuke ama 700,000 murikodingira indirimbo ku 30,000, 40,000 gutyo, nawe urabyumva. Umujeni yamukoreye indirimbo ebyiri za audio gusa, amafaranga asigaye arayarya. Producer amaze gukora indirimbo ebyiri, yazikubise uwo mutipe nyine, ubwo twafata nka manager wa Gogo. Umutipe nawe azishyikiriza Gogo. Ibaze ntawe rero wibereye mu cyaro, ntuzi ibintu bya promotion, ntuzi ngo ibintu ngo ama YouTube channel n'ibiki, bakubise indirimbo ebyiri za audio, nawe umbwira ikintu wazimaze. Nta social media, nta rubuga na rumwe uzi nka za YouTube, za Spotify, Apple Music n'izindi zicuruza umuziki, nta na rumwe uzi. Nk'umuntu nka Gogo wari wibereye mu cyaro, wakubise audio ebyiri, umbwire ngo nawe wazikoresha iki? Sinzi niba nawe wagira igitekerezo cy'ikintu uzazimaza. Ibi nibyo rero byabaye ku muhanzi wacu Gogo. Wa mujeni yahaye 700,000 aragiye amukoreshereza indirimbo ebyiri za audio, arazimuhereza. Sinzi nawe niba uri Gogo wagira igitekerezo cy'ikintu uri bukoresha izi ndirimbo yibereye epfo iyo ngiyo mu cyaro, nta n'umuntu muziranye byibuze ufite channel wagupromotinga nka za Sabe TV China, Wakanda Connect, bariya ba Irene, ba Rocky Kimomo. Baguhereje indirimbo ebyiri za audio, nawe wibereye epfo mu cyaro, mbwira ikintu wazimaze. Umujene yaraje amuhereza indirimbo ebyiri za audio, arazimuhereza. Gogo nk'umuntu wari wibereye mu cyaro, nyuma yo kumuhereza indirimbo ebyiri, imwe yarayibuze. Ntumbaze ngo yayibuze ate nyine, yashidutse afite asiganye indirimbo imwe yitwa ngo "Ibanga ry'umuntu ushaka kwirinda impumu". Ubwo asigaranye indirimbo imwe, nyuma yaje guhura n'uwo bita Nsabimana Augustin. Uyu nguyu Augustin yemera kumera manager nyine, ubwo yajya amufasha promotion, ibintu bijyanye n'imbuga n'ibindi n'ibindi. Augustin nyine ubwo bakoranye ikiganiro bakinyuza kuri YouTube. Urumva Augustin yarazi ibintu by'imbuga nkoranyambaga ho gatoya. Nyuma y'icyo kiganiro hahise haboneka umugiraneza umwohereza 70,000. Mbibutse, ubwo Gogo yarasiganye indirimbo imwe muri za zindi ebyiri barikodinze bakamuhereza. Yashoyemo 700,000, bamukoramo indirimbo ebyiri za audio, andi asigaye birangira umujene yariye. Yarasigaranye iyo ngiyo bita "Ibanga ry'umuntu ushaka kwirinda impumu". 70,000 umugiraneza yamwohereje, bahise babishutingamo video. Ntabwo wumva ubwo video y'70,000 ku muhanzi ushaka kuzamuka. Ngo iyo ndirimbo "Ibanga ry'umuntu ushaka kwirinda impumu" niyo ndirimbo ya mbere ubwo Gogo yari agize ifite amashusho n'amajwi. Indirimbo yamuhinduriye ubuzima niyo bita "Everyday I Need the Blood of Jesus". Murayizi kundusha, murabizi. Ni indirimbo yatumye yamamara cyane mu Rwanda ndetse no hanze yarwo aramamara cyane, imuhindura ubuzima ku rwego rugaragara. Nyuma yaho, Umunyafurika y'Epfo The Kiffness. Kiffness muramuzi cyane, ni umugabo ukunda gufata indirimbo z'abantu runaka, kumwe abantu baba baririmba, akayitunganya neza, agashyiramo ibikoresho bya instrumental nyine z'imiziki murazizi, agashyiramo amagitari, agashyiramo amasenti, agashyiramo n'ibindi byinshi nyine by'umuziki, arayitunganya neza indirimbo, ayiha beat. Ukurikije ukuntu Gogo yari yayiririmbye live, yayihaye beat ku buryo wumva ko ari indirimbo imeze neza, mastering imeze neza. Kiffness nyine aba yifashishije ibikoresho, trompette, amapiano, amagitari. Nyuma Kiffness yayisangije abantu bo ku mbuga ze nyine zigiye zitandukanye, harimo TikTok na YouTube, maze uyu Gogo aragenda aramamara koko, si ukwamamara karahava. Nyuma nyine ubwo Gogo mu minsi ishize yaje gutangaza ko yifuza umugabo nk'abandi bakobwa, ariko avuga ko arindiriye uw'Imana yamugeneye. Nyamara wabona ari wowe mugabo Imana yageneye Gogo, ukaba wirirwa uzerera mu bandi bakobwa ngo urashaka abandi bakobwa, kandi ari wowe Imana yageneye Gogo. Wirirwa uzerera ngo ushaka uw'Imana yakugeneye kandi uwawe ari Gogo. Sibuka gukora subscribe, iyi ni channel yanyu, ni channel y'Abanyarwanda bakanda connect. Naho ubutaha n'ibindi biganiro. Peace and love.